mugatanga kuri Mbundamu muri kwa primeri habaga ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva mu 1978 kugeza mu 1984 yize amashuri yisumbuye ya Bukuru yagiye ugatanga haya kuri STT Maendeleo twariganye aza gukomereza mu Kagogo amaze ariko diplome yiwe arangiza amashuri yisumbuye yayifatiye mu Bijombo yarangije mu Bijombo mu 1987 kuva icyo gihe kugeza mu 1988 yize muri kaminuza y'Lubumbashi ni kaminuza célèbre cyane izwi ku mugabane wa Kongo kandi yari yarahisemo ishami ry'amateka yari umuntu uzi imvugo cyane dukorana ubonaga ari umuntu ufite potentiality y'Ifaransa n'ibyongereza ariko tugeze hariya kuko nuko yagaragaraga mbere yahise afata ishami ry'amateka kandi yararishoboye cyane nubwo ataje gukomereza hariya agakomereza ahandi nuko mu 2008 kugeza 2013 yize kuri UNILAC yize muri kaminuza hano ya UNILAC ariko ndabona ari muri faculté y'amategeko imirimo Bukuru yakoze Bukuru yari umukozi yari umuntu ikintu cyose yihaye saga n'umuntu ushiramo n'ubwenge bwose n'ingufu ziwe zose ubona harimo ubwitange bwinshi cyane kuva 1988 kugeza mu 1993 Bukuru yabaye umwarimu w'amashuri abanza mu gihugu cy'u Burundi naho guhera mu 1995 kugeza mu 1997 Bukuru yari ahangaha umujyi yikoreraga ubucuruzi ku giti cyiwe gutangira mu ntangiriro za 1998 Bukuru yinjiye mu mwuga w'itangazamakuru hano mu Rwanda yakoreye ibinyamakuru bitandukanye harimo Ukuri, Umuseso, Umuturage na Voice of America. Nyuma yaje gushinga ikinyamakuru cyiwe bwite cyitwa Ibiyaga Bigari. Kuva mu 2013 kuva mu kugeza mu 2014 Bukuru yinjiye mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda. Kuva mu 2016 kugeza mu 2021 yabaye umunyamakuru wigenga n'umwanditsi w'ibitabo. Kuva mu 2015 kugeza mu 2021 yatangiye ishyirahamwe riharanira inyungu ryitwa Action pour la paix et la justice et le travail. La justice et le travail. Bukuru kubera ko yari umuntu w'umunyamakuru Bukuru yakundaga kwandika naramubonanye kuva kera yari umuntu nababwiye yabaga afite ikintu cya wabona ko ukavuye nk'umuntu wandika ibitabo n'ibindi bizaragaragaraga kuva akiri mutoya. So Bukuru yanditse hejuru y'amateka y'Abanyamurenge ariko yandika hejuru yo gutsindwa ukuntu Abanyamurenge intambara zabaye muri Kongo yaje kwandika hejuru y'intambara ya Simba Murere y'ukuntu amateka y'ukuntu ubwoko bwahagaze bukirwanaho bugatsinda ikibi. Ubwo iyo nyandiko yasohotse izo kuva muri 1994 no kugera mu 1998 icyo nicyo gihe niyo histoire nicyo gihe yanditse icyo gihe yafashe cyamarishaje yanditse kandi yanditse mu Faransa yanditse inyandiko ivuga ngo les mystères de l'hécatombe infligée Banyamulenge Agatumba
umuntu yasobanura ko ngo ni nk'amayobera y'ubugome bwakorewe abanyamurenge mu Burundi igihe cya Gatumba muri 2004. kandi byanditse ko bivuga ko tuzi ko yanditse n'izindi nyandiko zinyuranye hejuru y'akarengane gakorerwa ubwoko bw'abanyamurenge. Murabizi ubuzima bwa bukuru bwa Gikristo. Jewe bukuru twaratangiye twabanye muri famiye, twigishijwe ijambo ry'Imana n'ababyeyi bacu. Ndahamya ko turi umuryango mu miryango ku isi, mu miryango yarereye abana babo bababwiriza Imana, batwereka kibi n'icyiza. Batwigisha ijambo ry'Imana, batwigisha kujya muri Sunday school, batwigisha ibitaramo, twasibaga ikanisa, batwigisha amahombi, twagiye mu butayu, tubatije kuko twabatizanyije umunsi umwe mu bijombo hari kuri Pentecote kuko twanganaga. Batije umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'umunani muri Sepak. Yakomeje muri Kadek aho yari umuririmbyi w'ikorali. Ubu asezeye ubu turamusezeraho yari umukozi wa Assemblée de Dieu. Mbabarire ndiko nasa n'abikoresha mikoro nabi. Ku ndangagaciro zaranze ubuzima bwa bukuru, abantu benshi bakora bigozaho ukuye uretse natwe abanyamuryango bamwegereye umuvandimwe wacu n'abandi imiryango twabanye nayo, inshuti ziwe, abo bakoranye, abantu bose bazahamya ko bukuru yari umuntu wicisha bugufi. Bukuru yicishaga bugufi kugeza no ku bantu batoya akicisha bugufi. Bukuru yagiraga imbabazi, simbisubiramo wasa nkaho, ariko yagana shekerera n'ubu bakashekerera kamubwira ati mbese barakoze cyane, bisayine yuko ku mutima yawe tuhaye izuze umbwira ukanyita ngo papa muvandimwe wanje. Ibyo ni ibiri ku mutima bigaragara ko nuko Bukuru yari umunyamahoro cyane, kandi iryo ni ijambo nasubiraho cyane kuvuga. Bukuru yari umunyamahoro cyane, ariko cyane cyane muri iyi myaka atangiye gukura, amaze kuba mukuru, yamye agira amahoro, wamubona ari umuntu w'amahoro, yamatuza. Niyo mpamvu jewe naje ariko ngo tuzabana mukuru wacu duherekezanye, yarateye ishema cyane, zari nziza kubana nawe tugakomezanya, ariko ushaka umwambaro wundi. Bukuru yari umuntu ubana n'abantu cyane. Hari abantu batabana n'abantu, kubana n'abantu bisobanuye n'umuntu wagiraga inshuti byoroshye. Bukuru yahura n'umuntu bagatomuka ukabona abaye inshuti kandi bagakomezanya cyane. Yari umuntu udakunda amakimbirane. Naho ibindi ni uko navuga ni nacyo kintu gikomeye cyane cyamuranze. Ndakeka nuko ikintu cyamuranze cyane ni ikintu cyo kurenganura. Bukuru yinjiwemo n'ishyaka ryo kurenganura, ngo umuntu kubera ko ari umuntu wasa nawe n'uwavukiye mu gihugu kirimo amakimbirane, igihe cy'amakimbirane, akavutswa uburenganzira bwo kutagira ababyeyi yari mutoya akabikuriramo. Bukuru yahagaze kugeza n'ubu ngubu. Yari umuntu urwanya amakimbirane cyane. Nuko
ndahera ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana yaturemeye imirimo myiza muri Kristo. Iyo Imana iremye umuntu imwohereza mu isi, ikamuhereza misiyo, ikamuhereza imirimo agomba kujya gukora, yayirangiza ikongera ikamucyura. Umugabo wanjye Imana yari yaramuremye imuhereza imirimo iyi yakoraga. Sogokuru Muhindanyi yigeze kuvuga rimwe kera ngo hari abagabo batatu. Hari umugabo w'ipantaro, usibye ko ubu ngubu n'abagore twese dusigaye tuzambara. Arongera aravuga ngo hari umugabo w'umugore we, noneho aravuga ngo hari n'umugabo w'abagabo. Umugabo wanjye rero yari umugabo w'abagabo. Icyo nicyo mvuga cyane, kuko yakoze ibintu ubuzima bwe bwose yabuhaye abandi, yakoreye abandi, yitangiye abandi, kandi arabikora ashyiramo ubwenge bwe bwose, ashyiramo imbaraga ze zose, ashyiramo igihe cye cyose. Yaryamaga, yararaga abona, yirirwaga yicaye akora ibyo bintu. Rimwe na rimwe akaba iyo bisa naho bituremerereye twebwe, ariko tukumva ko nta kindi ntiyabishobora, nta kindi yakora. Yarabikoze neza, abirangije neza. Arangije ubwo Imana yabonye ko ahangaha ariho ugomba gusubikira, zenda abandi nabo bakazasubukura. Ariko ibyo yakoze ni byinshi. Umugabo yanditse ibitabo, ari biblioteke yiwe. Ibyo ngibyo rero ni ishema rikomeye kuba yarakoze ibyo bintu, agakorera igihugu, agakorera isi, niko navuga, agakorera abantu bose, akabatabarutse ari intwari. Bikaba byantangaje kubona isi yose mwubahisha, isi yose mwubaha. Yageze abimbwira nkamubwira nti nyamuneka ibi bintu, ariko shimye Imana yuko ibyo yaharaniye, ibyo yakoze uyu munsi ubona bimuhesheje ishema. Imana ishimwe. Twabyaranye abana uko babavuze, twarabanye. Ikintu nabonye muri uru rupfu rwiwe gikomeye Imana yakoze, abantu nk'uriya murabizi mwese, akenshi usanga nta miryango bagira, usanga batarashatse, ugasanga batarabyaye, bakaba ari abo nyine bo gukorera isi. Ariko we kubera imbabazi yagiraga, Imana yamuremeye. Tugushima Imana kuko tugomba gushima Imana mu byiza no mu bibi. Hari ibintu byiza tugomba kubyakira, n'ibyiza iyo bije tugashima. Shima Imana ku bwa papa kuba yaramumpaye nk'umubyeyi wanjye, biteye ishema kandi mwese murabizi. Yambereye umubyeyi mwiza, yambereye umubyeyi utagira uko asa. Mbanye nawe imyaka 25. Papa nta kibazo nzi kagiranye nawe. Biraryoha cyane kuba umubyeyi wawe agusize atitwa ko ari umubyeyi wawe gusa, ari umubyeyi w'abantu benshi. Papa yatubereye ahantu tutazi, uko twamufataga twano mu rugo. Burya iyo ufite umuntu ntabwo umenya agaciro ke, ko agaciro turi kubona uyu munsi muri iyi minsi. Papa twamufataga nk'umuntu, n'umubyeyi wacu, inshuti yacu magara. By'umwihariko njyewe yankundaga, yahoraga ambwira amagambo meza anyoka. Rimwe na rimwe kubera kubimenya yasimbiye n'agaciro. Papa nahuraga nawe hano buri gihe nsohotse ngiye, akambwira bakambwira ngo ndaberewe, kandi mu by'ukuri hari igihe nabaga nambaye n'ibyo mbona njye ntaberewe, akambwira ko nsa neza. Papa yari umuntu mu by'ukuri, hari igihe twakosanyizaga
babwirana nabi, nta munsi n'umwe nigeze mfata intambwe ngenda nsaba imbabazi kuko nabitekerezaga ngiye kuzimusaba yarantangaga. Nasangaga mu cyumba nararagamo hano akanyegera akambaza ati se Sone, akambwira ati ndagukunda kandi nta kintu nifuza kugukorera cyangwa kubabaza, ibyo nkwifuriza ni byiza gusa, ni byiza, ni umunezero. Rero nshima Imana ubwo yampaye kuva mu buzima bwanjye iby'agaciro, ampesheje ishema, ahesheje umuryango wacu ishema, agiye nk'intwari. Yaduhaga umwanya muto pe, hari igihe washakaga papa ukamubura kandi ari hano mu nzu, kuvuga ati hangana hari ibyo ndi gukora birarangira. Hari inshuro nyinshi najyaga ku ishuri ntamusezeye, ambwira ati ko mushaka tuvugane ngiye ku ishuri, akambwira ati itonde hari ibyo nkiri kurangiza. Yari umuntu ukunda kwandika, ukunda gusoma, yanyigishaga amateka kandi yanshishikariza nubwo njye ntabikundaga cyane. Hari ibyo yambwiraga by'ingenzi simbiha agaciro, nabigahaye uyu munsi. Iyi minsi niyo mpaye agaciro ibyo yansabaga n'ibyo yambwiraga byose. Yambereye inshuti nziza, nafashije ku bana bashiki banjye, nabaye hano ndi umuhungu umwe. Papa yankundiye bashiki banjye, abaha urukundo rurenze urwo ngenda n'abahaye rw'umuvandimwe wabo. Ndabyibuka umunsi wa nyuma tubarana na papa, naje hano ngiye ku ishuri ndi kwihuta amasaha akuze, mbone bisi musanga yari mu cyumba, ndamusezera mubwira ko ngiye ku ishuri. Hari kuwa gatandatu nimugoroba, sohotse nibwo bwa mbere papa yangaruye, ubundi twabiganiraga bikarangira yamwanze mu nda, arangara afata akaboko arambwira ati se Sone, urabizi ko nkunda? Ntabwo ati ndabizi kandi kenshi yaranabimbwiraga ahubwo simbiha agaciro, cyangwa nkumva ari kuntesha umwanya, nyine ari kuntesha igihe, kuko nari maze kumenyera mu matwi yanjye kandi mbibona ko nkunda gukura. Yarambwiye ati genda wigurangize, uzaba umugabo, uri umugabo, urebe bashiki bawe, urebe mama wawe. Aya ni amagambo yambwiraga buri kenshi, ariko sinyaha agaciro, sinamenye ko yari ari kunsezera. Nambajije umunsi nzagarukira, ndamubwira simbizi, gusa mu kindi cyumweru nzaza ndangiza ibyo mfite ku ishuri. Arambwira ati genda ku ishuri, ndagukunda, twicara turasangara mu cyumba. Yaransengeye amumugisha. Papa nta kintu na kimwe kibaho ku isi cyiza atagifuriza kugeraho. Yanyise amazina meza, yanteraga ishema ahantu hose, ahubwo nkababazwa nuko mbona ntari mu murongo wabaye neza, bagaruka. Papa ntacyo namushinja, igihe nta deni amfitiye, ahubwo ngewe wagiye mufitiye ideni rikomeye kuva nkifite imyaka 20. Yansabye umuryango, ambwira ati muri son excellence ufite nasabye gushaka ngifite imyaka 20, nkumva ni ubusaza arimo, rimwe na rimwe nkanamubwira nabi. Ndabyibuka umunsi wa nyuma namubwiye ati reka mubwize ukuri papa, nta gahunda mfite yo gushaka ntararangiza ishuri, ubyibagirwe. Arambwira, uwo munsi nari nzi ko mbimubwiye nkaho namubwiye nabi cyane, nzi ko atazongera no kubitekereza. Uwo munsi twari turi kumwe bwa nyuma hariya, arambwira ati Sone, sohotse amaze kunsengera, arambwira ati ibintu nagusabye ariko uzabitekereza. Nagiye mufitiye ideni rikomeye, ariko ndabizi bitandukanye ku mubiri, ariko ku mutima aramfite, arankunda kandi ansigiye umuryango mwiza, azanshyigikira. Nta bindi birenze navuga,
kuri papa ni umuntu w'umunyamahoro pe, menshi cyane, menshi ku buryo njye ntabona mbisobanura, kuko njye nagiraga n'amahane kumurusha. Umunyamahoro, umubwiraga nawe akakubwira neza, ugatuma ugaruka mu murongo. Nshimiye Imana kuba adusize turi bukuru, dusigana ubwenge, yaturaze neza, yaratwigishije neza, yarwaniriye ishema ryacu, ntadusize ku musozi, ntadusize turi mayibobo, yahoraga bishimira Imana buri munsi ko turi abana bakijijwe kandi bazi Imana. Kumubara ibyo byose yadukoreye. Ijambo rya nyuma navuga ngo papa uraryamye uyu munsi, ariko butahe nzakubera, nzaguhagararira mu cyimbo cyawe nubwo gukora ibyo wakoze bitoroshye. Uri intwari isinziriye, wadukunda mu rukundo waduhaga, tuzarwitura tuguture n'abawe, tuzarwitura umuryango wawe. Murakoze, nongeye gushimira Imana kuri uyu munsi, kuba byonyine duhagaze mu munsi mukuru wa papa. Ni ukuri Imana ishimwe. Birababaza ko umuntu agenda, ariko birananezeza iyo ubonye ijuru ryakiriye marayika wayo. Ni ukuri nshimye Imana ko uyu munsi papa ari mu ijuru, kandi nkashima Imana ko yadusize turi abakristo, natwe tuzamusanga. Ikindi kinshimishije, nshimye Imana ko yashoboje kuba naje gusezera papa. Kuvuga papa ntibyoroshye, ariko ikintu cyonyine nzi namuvugaho kirenze ni urukundo n'amahoro yagiraga. Sinigeze mbona umuntu ugira amahoro nka papa, nta nubwo ndabona umuntu ugira urukundo n'ubwo yagiraga. Yaduhaye urukundo runarenze urw'umubyeyi, yaguhaga urw'inshuti, akaguha urw'umubyeyi, akaguha buri kimwe cyose. Rero ibyo papa yakoze biragaragara kubw'imbuto asize hano ku isi. Ndashima Imana rero ko uno munsi wabaye, kandi ukaba uko yabyifuzaga. Yahoraga aririmba ngo ngende umukristo, nzahora ndiwe. Ndashima ko no ku munsi wa nyuma w'ubuzima bwe papa ari umukristo. Ni ukuri Imana ishimwe ko uyu munsi yabashije kumucyura, iminsi iciyeho akaba ari aheza yifuzaga. Ikintu ngewe muziho cya mbere, najyaga akubwira ngo mu isi ntihakagire ikikubuza amahoro na kimwe. Mu buryo niyo wababaraga gatoya koza ni iki cyakubujije amahoro, wamubwira wenda icyo kibazo akakubwira ati nubwo ntagikemura ariko ntukabura amahoro, ugerageza uhorane amahoro. Rero shimye Imana ko Imana yamuhaye amahoro adashira nk'uko yabyifuzaga. Ni ukuri sinabona icyo mvuga, kandi ndashima Imana ko papa yasize ashyingiye nk'uko yabyifuzaga. Iteka yarambwiraga ngo ndagutegereje. Shimye Imana ko papa yasize azi ko mfite umwana. Uyu munsi umwana wanjye akaba ariho ari muzima, kandi nshimye Imana ko yagiye anezerewe, ko yari azi ko nzaruhuka amahoro. Icyo nzi cya nyuma yambazaga buri munsi, yabyukaga mu gitondo ambaza uko meze, ambaza icyo nabonye, ambaza buri kimwe cyose. Bukira nimugoroba turavugana nk'uko bisanzwe. Ikintu gusa kimbabaje ni uburyo yasabye ikintu ndamubwira ngo ni surprise, kuko niko nari narabiteganyije. Arishima cyane, yarambajije ngo se umwana utwite ni umuhungu ni umukobwa, kuko nari nzi uwo yari akeneye kandi Imana ariwe yampaye. Ndamubwira ngo ngufite surprise kuri wa munsi. Arambwira ngo uranejeje kurenza uko wari kubimbwira.
rero ni ukuri Imana ishimwe ko yongeye kansigira papa kuko iyo ntamusigarana sinzi aho mba ndi, ariko uyu munsi mfite papa mu maraso, mfite papa imbere yanjye. Rero imirimo yakoze iragaragara, aho yasize tuzahakomeza. Ni umuntu utarigeze avuga ngo nta n'umwe yajyaga atwigisha ibintu ajya akora cyangwa se akakubwira ukamwihorera, iwe akakureba akavuga ngo nuko ukiri mutoya ari igihe uzabibyumva. Rero kuba aharuhukira ari heza, ni heza, mukomere mwihangane, tuzamusanga. Icy'ingenzi twese tuzaba abakristo kugira tuzahurire. Murakoze. Murakoze. MC ambabajije ateganyije ko turi buvugire biriya, ariko akanyemerere mvuge. Ntabwo mvuga byinshi kubera ko umwanya wagiye kuguma ibintu bye bigomba kugenda neza. Yitwa Bukuru. Papa wanjye yahoraga ambwira ko nzi twe Bukuru Ntwari Esther. Kumbwira se papa ko mfite izina rimwe n'abandi barifite, ariko nkaguma n'ibyo. Ariko ndashaka kumucomesinga ko maybe ntabwo nahindura ID yanjye, ariko kuva uyu munsi kugeza nsoje urugendo rwanjye rwo ku isi nzaba nitwa Bukuru Ntwari Esther. Ikindi kintu nshimira Imana, ponge bakundaga kumubwira ngo azajye hanze akavuga ngo ntabwo nagenda nsize njungu wanjye. Ponge yankundaga ku rwego njyewe nibazaga urukundo ankunda atarizi, nkamubwira ngo ubundi papa kuba iki nkunda cyane, akambwira ngo uri njungu wanjye. Papa wanjye ndashima Imana ko atabarutse tukiri kumwe, nigeze musiga wenda ngo njye hanze, wenda byari kuzamutera agahinda kuko buri munsi niyo yamenyaga ko turi mu bintu byo gushaka kujya hanze yarazaga akaganza akamubwira ati ntuzatware njungu wanjye. Ndashima Imana rero ko papa atabarutse tukiri kumwe. Ikindi kintu nshimira papa wanjye yankundaga kugeza ku rwego yafashe indirimbo y'Imana arayihindura ayishyiramo izina ryanjye. Iyo ndirimbo iravuga ngo nibakubaza ngo ni ukuki uhorana amahoro, hahandi bashira ngo njyewe Yesu yangiriye neza. Papa wanjye yashiraga ngo njyewe Yesu yampaye injungu. Iyo ndirimbo yarayiririmbaga ku manywa na nijoro. Abavandimwe banjye bagira baramubwira ngo papa kuki twebwe utadushizemo. Arangije noneho akajya ahera ku mukuru akagera ku mutoya, ari kugenda avuga amazina yacu. Papa wanjye ndamushima ko yankunze nk'uko musaza wanjye yabivuze. Papa wamubwiraga nabi, waba ugiye kumusaba imbabazi mugakubitana mu gitondo aje kukubwira ngo mwana wanjye ndagukunda, akavuga ngo ni iki kintu cyo kiba ku isi cyakubuza amahoro. Iryo jambo yahoraga twese aritubwira. Icyumweru cya nyuma papa wanjye agendamo, nari ndi kwa kanseri wanjye, niho nari ndi kuba. Papa wanjye ntabwo yigeze agira amahoro, yahoraga ampamagara buri munsi akambwira ngo nzatahe ngo arankumbuye, akambwira ngo ukubera iki najya muhamagara ngo basi ngo mubaze ukuntu ameze. Papa wacu yaduhamagaraga nta kintu agiye kukubwira, akakubwira ngo umeze gute, hanze akakubwira ngo ndagukunda. Ambwira ni my dad. Ibihe byose twagiranye na papa wanjye reka mbabwire, he's not soldier. Wenda ngo namuterera amasari kubera ko mwebwe ntabwo mwamenye uburyo ari umusirikare, kubera ko wenda mutabonye arwana intambara z'amasasu. Ariko ndashaka kubwira papa wanjye ko ni umusirikare wanjye ibihe byose by'iteka. Imana ntizi ko mwamukokora, ibyo ukora byose aba ari byiza. Imana ishimwe. Ndashima Imana kuko nanone uyu muryango tuvuga Bukuru ntabwo dushobora kubona nyakwigendera asize umuryango munini.
by'umwihariko kuko bavuze twarabanye i Burundi, navagaho narindi nkasura, twari tuziranye. Ibyo mwavugaga by'amateka, yavaga hano akansanga mu Ruhengeri aje kubimbaza, kuko hari Muhenge nari ndoranye na Muhindanye na Karojo, ari basekuru. Bukuru yari inshuti, ariko icyo nshaka kuvuga, ndashima Imana kuko ibyo yaharaniye n'ubundi ashoje ari intwari. Navugaga akantu gatoya gusa, nagira ngo mbabwire yuko Bukuru uyu nguyu hariho umuntu, urabona hariya sebukwe ararwaye, yari umubyeyi aho yarageze n'izandi nda zibiri niwe wari umufite. Ariko rero kubera kuko imbabazi n'urukundo yagiraga, agiye tukimukeneye. Narindi kumvuga ngo Stefania ni mukuru wanje, ariko ibibaye kuri Nyirashimwe ni ukuvuga ngo 98 napfushije umugore. Ntabwo ari ukuzana amateka, mfusha umugore ansigaye abana b'ibyumweru 3. Icyo nashaka kuvuga, Imana ifite ubundi buryo. Mbwira aba bana asize, abo bana ubu ngubu nitaba Covid basizwe uba bari kurangiza kaminuza. Imana ifite ubundi buryo bwo gufasha aba bana abatararangiza. Imana ni nyamaboko, kuko Imana nkizi burukigira, kandi Bukuru yari umugabo w'abagabo, turashimira Imana. Ikindi navugaga ni ukuvuga ngo icyo tugomba kumenya, mbwira na Butoto mu ijambo ry'Imana batumye kuri Yohana, ntabwo ndi kubwiriza, yitaba Imana Yesu areba, ba Yakobo bitaba Imana abireba. Ibi ngibi niko bimeze, niko isi biteye, ariko dufite aho tuzaba tutagitandukana n'abatubanjirije. Kandi nshimiye imiryango yose, kandi nshimye kuko cyane cyane asize abana b'intwari, ushingiye no kubyo bavuga urumva n'abana barezwe, kandi ndashima kuko bakomeye, bihanganye. Ariko icyo ndasaba Nyirashimwe na Butoto, nta kizabananira, ni mu bumwe, ibindi byose ikivi yasize muzacyusa. Imana iduhane umugisha. Murakoze cyane. Ntabwo byoroshye kuvuga muri uyu mwanya. Njye kenshi birangora, na mbere baransabye ngo ngire icyo uvuga, birananira, ariko ndihangana. Ndabanza mvuge Bukuru nka murumuna wanje, kandi mvuge Bukuru nk'inshuti yanje. Mu mateka y'uko Ntaganzwa nije muzukuru w'umuhungu mukuru. Namenye ubwenge sanga mwabakuru n'abakobwa babiri bakuru, mwacu hari babiri imbere yanjye, hari na Mushenge wa Bucura wanganaga nabo, bari abakobwa 5. Ni ukuvuga abandi bari barashatse. Njyewe nkurikirwa n'abarumuna banje 4. Habanje Jean Jacques, akurikira Diouf, nyuma hagati ya Yosefu na Bukuru bararutana icyumweru kimwe. Mukecuru ari hano ajya bitubwira. Nuko murumva ko umuryango wa Ntaganzwa yari yarabyaye abahungu 4. Sebigega yarakiri muto,
yari muri primaire, bakuru be murumva ko aribo bari bamaze gushaka batangiye kubyara. Ntaganzwa arapfa. Muri aba barumuna baje bose mvuze nta n'umwe wamubonye, ni jeje nyine wamubonye. Imfura ye Gategeko aza gupfa nyuma y'umwaka umwe, ariko aho nibeshaho gato atarapfa nyina wa Gabutoto abyara undi muhungu, yaje gupfa nyuma abantu bageze muri Sange. Dukura turi abahungu batanu bangana, njyewe na Jean Jacques na Bukuru na Butoto na Joseph, cyane bo bagiye kumenya ubwenge turi mu Gatanga. Kakara turera bombi na Muzehe Richard yaragiye mu gisirikare. Ruben nawe twageze mu Gatanga mu wa gatanu wa primaire itaja ku ishuri. Muzehe yanyigishije gukama inka. Yanyigishije gukama inka ndi mu wa kabiri wa primaire. Nzanibuka n'inka nigiyeho gukama karaga kagakungu, karaga kakagufi akambwira ati gera kuri iyi umenye gukama. Baba bacu nari basizeho indera turiga twige primaire aho bavuze mu Gatanga, nari imbere yabo imyaka 2. Bose bari mu ishuri rimwe, turabana n'ukuri kuko Jean Jacques yabivuze, duhabwa indero n'ababaye kuri Mbundamo cyangwa mu Gatanga barabizi. Muzehe aduha indero ya Gikristo, nuwoteshuka akaja ku ruhande abari ku giti cyiwe. Duhabwa indero, turakura, turiga primaire, bo baja kwiga mu Kagogo no mu Bijombo, turarangiza baja kuri University Lubumbashi, njya gukora i Burundi. Aho nshatse kuvuga rero ubucuti bwanje na Bukuru 8 na 7 ukurasanga i Burundi. Kandi ubutwari bwa Bukuru si ubwa none ngo mubonere muri biriya yandika cyangwa iki. Ukurasanga i Burundi ndi umunyakazi, madame arahari mu muhanya, usanga ahantu bita mu Kirundo. Arambwira ati nk'ubushobozi mu marundeke ngende i Bujumbura ashaka akazi kandi nza gusanga dukorana hano. Ibyo mbabwiye ni ukuri. Bukuru muha amafaranga. Icyo gihe mama Mutezi inka yari atwite inda y'umwana wabo wa mbere. Bukuru aragenda bukeye mbona azanye affectation, nta wundi muntu waza gusaba ngo ni umuntu mahanga. Bukuru azana affectation bamuafixe mu Kirundo. Ndabona nubwo wazanye bakuzanye mu Kirundo kansanga nanje naje inspecteur wo mu Kirundo ndamushaka akuzane hano kuri iki kigo. Bukuru araza yigishaga nka hariya mu mujyi, naje ngishaga tuba mu nzimu. Nyuma yaho Mutezi inka amaze kubyara araza, turabana na Bukuru n'abadamu bacu inzu n'indi, turakundana. Bukuru yazaga ambwira twaje mu mangazini akambwira ngo tugure ipantaro zisa. Je mbabwira n'ukuri, yaje i Bujumbura higeze kuba imyenda y'amalinye, akambwira ati tugura amasamble asa, tukagura amasamble asa. Pantako kujumera nk'indyara, twambara imyenda ati twambara imyenda isa, turavuga tugiye abacu bari bakiri Lubumbashi. Turaza tugeze hano, nzanibuka nije wagiye muri kaminuza mbere nubwo nyine bari barantaze kwiga. Ndavuga hano umunsi nari maje kurangiza hariya muri Yerika, Bukuru aransanga arambwira ati nakuboneye tisi uzadudesha uzambara. Umunsi wa memoire aragenda agura amatisi, naje ntanga amafaranga tugata amakotasi. Sinavuga aho ndarangije ubucuti bwaje no gukunda barangije, sinavuga ngo mvuge ngo nagari bene data kuko narimbabwiye twaje hano turabagabo bubatse marabibonye kumwe na data wacu. Byaduteraga ishema ni kumwe na Bukuru na Butoto na Ruben na Jean Jacques na Joseph, ariko nyine kubera ibihe bigenda bitandukana
bigenda biza bihindura ibintu bihinduka, tuza kwira tuva dusigaye njyewe na bukuru na butoto na rubeni. Ko mu myaka 2 ishize dushingira umwana wa Njanja, rubeni nawe aragenda. Kubw'amahirwe ejo bundi tubona Njanja aragarutse, twari kwishima dusubiye ku muryango hano, na rubeni yari twajya gufata decision y'umuryango akambwira ngo wowe uri kumwe n'abandi ngo nimufate decision ndico mufata turagikora, kuko yarazi ko ndi kumwe na bukuru ndi kumwe na butoto, yarazi ko icyo twavuga cyose rubeni akatwubaha akatubwira ati ibyo muvuga ibyo dukora. Mu by'ukuri nubwo nyine bimeze gutya ariko turakomeye. Gituma mvuga ngo turakomeye, iyo ababyeyi batubwiye amateka tukareba naho badusize, naho sogokuru yadusize, naho gategeko yadusize, naho muzehe wacu yagiye ari twe ashingiye gusa, bariya ba Claude na ba Munyabirori n'abandi yagiye bakiri muri za CEO za cycle d'orientation. Kuba rero twari tumaze kuba umuryango umwe na gutya, sinibwiraga ko ari uzatubanziriza. Hambere aha yararwaye, barampamagara ko yarwaye, ndagenda birambabaza cyane, ariko twahura muri iyi minsi nari nsigaye twadushye duhura, nta kindi namubazaga umeze gute sante yawe, ati sava. N'umunsi aje kwipimisha covid yarampamagaye ati nari nazi kuja kwipimisha covid, afite ubwoba ati ariko bayimpimye nari nazi kukubwira ntaravayo, ati nsanze kuko yari yarwaye yababaye cyane bagakeka ngo nayo yarayifite. Ubwo twahuraga namubazaga sante ye, ariko sinibazaga ko kuba muri iyi minsi ashobora kuduca mu myanya y'intoki. Ubushize arampamagara arambwira ati kubwira inkuru nziza, atubona asubiye mu ikanisa, twari mu bukwe bw'umwana wa Jonas, atubona asubiye mu ikanisa kandi ati inshuti yaje yaranjanye ahantu, atubona gusenga ni membre wa Eglise wa Assemblée de Dieu, ndavuga ati magishimwe tuzabiganiraho, ati kandi ubu nafashe umurongo sizasubira kandi ati aho nasengeraga ntibarahafungura, none nagiye muri Assemblée de Dieu kandi ndakomeje sizasubira kandi kureka gusenga. Babyeyi bene data turabashimiye rero, mu by'ukuri byaradutunguye umuntu gusohoka mu nzu ari muzima mu mwanya bakababwira ngo atoye umurambo we, ariko nta kindi twavuga mu izina rya famiye Ntaganzwa, nubwo hakiri umukuru w'umuryango uza gushimira, ariko turabashimiye mwese mvuze mu izina rya famiye Ntaganzwa. Sebigera ntari hano ariko yabintumye. Ndashimira umuryango wacu wa Ntwari, ndashimira abayashunga, ndashimira abaturage ba hano Kimisagara, iby'ukuri batweretse urukundo. Ndashimira abantu bose babanye natwe muri ibi bihe bigoye, naha muri kumubona tubasha kuvuga gutya ni iki cyumweru tumaranye nawe. Tukaba tubasaba rero ngo ni ukuri komeze muzatube hafi, kandi inkunga ya mbere dusabye ni y'amasengesho, kuko ntibyoroshe gutandukana n'umuvandimwe, abana gusigwa n'umubyeyi atarwaye byaradutunguye, ariko hamwe n'Imana, kandi Imana yabanye na ba data basigaye n'abari imfubyi nk'uko tubivuze, bakaturera mu bibazo. Turashima Imana kuzabana natwe, kandi n'abana bacu mwihangane, muziga abatararangiza baziga barangize, kandi twizeye ko uko bukuru yari afite inshuti nyinshi muzabona ababitaho. Tukaba rero mu magambo magufi tubashimiye mwese, kandi mwene data tumwifurije iruhuko ryiza. Imana izadufashe, abana batarashingira tuzagira uko dushoboye, Imana izadufashe tuzabashingira. Murakoze.
yanyeretse uko mutureba gutya nuko uwamuzura akavuga bagaza akiri senateri yambara amakosi n'ukuro tujya wajyanye kwambagaza tujya mu rutamara ajya no kutwakira gusengera n'utwa mu kigobe zibagaza kureba sinari nzi ko kuri abaye ubundi mwe kuvuga ngo abo baravuga bakarambanya umuntu bari kuko ntabwo ngenda avuga bike ndavuga bike niba hari nanjye rero amazina y'abana kuko umwana wakavuga ngo
Mungiye ko hashaze nkamuvuganye ziba hashaze nk'aba magnifique ntaranaboko basi kambwira ati magnifique wanjye ukuri ari wa muntu yatubereye ku buryo nzi ko hari n'umuntu w'impanga basa n'ababonye afite umunsi n'umunsi banzi ko abona akigera akigera umurapfu w'impanga utuga kurega mubwira ati umuntu n'inshuti yanjye uyu mugabo warabizi uko yabwiye ku munsi nabwiye tuzabaze Leo icyo kintu Leo arakizi tuzabaze Leo kuko twabanye henshi twarakoranye twahuye mu museso tuwukoranamo ukuri ari wa muntu muri pose tujya tugira ikintu cyo kuvuga umuntu ariko apfuye birya ahantu yambwira abantu tudashobora kubura rimwe tw'umuntu muzima tumushima mu minsi yashize bavuze n'ibindi ngendo yo kuyobora twamutore kutuyobora mu kintu cyitwa abasigwa muzahura n'urugaga rw'abanyamakuru barwanya indwara z'ibyorezo zadutse turiya tuyoboye tumutoye mu minsi yashize ampamagara umusange ku Kavu abakorera hakurya tugiye ku Kavu n'umugabo twagiye gukorera ahantu ahandi bamaranye cyane zabugarama usanga cyane tugerageza tugenderana nawe ikintu cyambabaje nuko mbona rwose ari ubucuruzi tuziyahoraho bavuye yawe ndabwe n'ubundi kuko uyu namuhamagaye tureba namuhamagaye ndamubwira ngo icyo gikorwa nari kuri voka nagiye nta modoka ntwari nateze abantu bajya gushungera nkumva ko nta muntu tuzajya kuko ibyo twagiye muri byinshi ibyo tuzaca muri byinshi noneho babivuze abantu bajya gushungera kuri volcano nanjye nari kure ku rugendo nkajya kuri naho tubwire nsize bashungera nari mu makuru w'abakinga bacuruza hariya biye ntabwo ariko ndi umuntu utigeze wemera iyo wabigera gushungera iyo wambwira urandase nakuwe ntabwo yewe none nari mubwiye kandi ibyo sinabyemera ntabwo kura kuya gusa icyanshimishije nuko numvise niba hari uwarebye n'itanga ryari guno yivugiye ko yazi bagizi ba nabi kariya kantu numvise aricyo kangaro yose ko yazi bagizi ba nabi sava iyo aba ari bishoboka bakamukora kiriya cyasha ariko nta kindi tuzakora byasize imana nidufara tuzamenyana n'abandi tumenyana ariko njye nta kintu bari kumuntu yatuza kizavuga byara ndabambanya ndagira ngo rero ntera aho ushimira kuba yayoboye gahunda ahagaze kandi namurabona ko ibintu bitari bikeya yabikoze neza kuva mu gitondo kugeza kuri ayo masaha ndamushimira cyane ijambo bampaye nk'umukuru w'umuryango w'abatwari ndagira ngo ndivuge mu bice bibiri ntabwo nabonye umwanya wo gutanga ubuhamya icyo nshobora kuvuga kuri bukuru ndagira ngo munyemerere ntaragera kuri iryo jambo rya nyuma bijyanye no gushimira abantu no gusoza iyo butere ubuhamya bugufi nanjye mfite numva ndavuga mu bintu bike cyane kuko turavukana tumaze gukora kuko twabanye kera niba tutari kumeze na twatugera muri 67 ariko nyuma yaho nyine twaje guhura nawe turamenyana umunsi wa mbere twahuye ntabwo natangiye ubuhamya umunsi wa mbere twahuye na bukuru yaravuye Lubumbashi ansanga Karebe yari mu bikorwa byo gusura abandi bakigaragara kumwe bashaka bato bakomise regional ngo n'abato ibani Karebe yari muri delegation y'abantu batatu bagiye kureba komisiyo regional academy ngo abahe iyo bato yaragiye bari baharaye ijoro rimwe umugoroba bakurikiyeho bato yari yabonetse barambuka baragenda noneho impamvu natekereje kuri icyo kintu deja à l'époque nuko tukiba muri Congo abakongomani bazaga dusubiza inyuma kubita inkokora badusuzugura kumva nta jambo baduhaye ariko nubwo byari bimeze gutyo ibuse kuko yarimo no muri delegation no gukora icyo kintu cy'igikorwa namubonye deja mu kintu cy'ubutwari bwo kuba muri ibyo no
no kwiyempuza muri make nubwo harimo etijya kandi bashaka gusuzugura abantu. Ubwo hari muri 87 twongeye guhura turaye kwa Muzese Uvira, ngiye gushaka ishuri Rukavu, ntabwo twatindanye, twongeye guhura tugeze mu Rwanda. Musanga afite ikibazo cy'ikibanza cyiwe, yaburanaga n'umuntu umurenze ibirori, umurenze imbaraga, ariko ahagarara muri icyo kibazo. Ejo bundi nta kwezi gushize twasubiye muri ayo mateka y'icyo kintu, ambwira ko uwo muntu yiyambazaga minisitiri wa Minitrap ngo amubuze kubaka. Yari umuntu ukomeye cyane, sinshaka kuvuga na titre yiwe. None ngo buce bukuru yabimenye ko yamaze no kwandika ibaruwa yo kumuhagarika, nawe aje kumureba, avayo ahinduye ya lettre ariko ati dukomeze kubaka. Mbese yari umuntu uzi guharanira uburenganzira bwiwe. Ndagira ngo nkomereze noneho no guharanira uburenganzira bw'abandi, bihuze n'ubuzima yabayeho. Ubuzima bwa bukuru nagerageje kugira analogi guhuza muri Bibiliya. Umuntu ukomeye cyane, sinzi ko wari urimo uruta Aburahamu. Aburahamu bavuga ko atubatse inzu, yahawe igihugu ngo amare gushika ateramo ihema arinda asaza, kubera filozofi yiwe yo kubona ko aho ngaho atazatinda abaho, sibyo? Yabonaga aho yubakiwe imbere yiwe, ntiyakora ikindi kintu, aba muri iryo hema. Ndashaka kugaruka ku buhamya madamu yatanze. Ni ukuri pe, nasanze amuzi nk'uko naje muzi. Bukuru yubatse iriya nzu, ngira ngo yagiye muri gahunda za recherche itaruzura, yujujwe n'umugore we, n'ibindi byose yagiye yubaka ku ruhande. Mama Mutesi nkabubatse akora icyumba cye, agishyiramo imeza, atangira kwandika no gukora n'ishishi. Aho rike tugize imyaka 20, nje ngera muri 97 kugeza ubu. Navuga ko Bukuru ntabwo yigeze ashaka akazi ngo ashaka amafaranga. Madame we yaramundegeye, arambwira ati bwira mwene wanyu ashaka akazi. Naramubwiye, we ashaka kunyereka ko arambwira ati nzagashaka. Hari igihe yabaye muri baro, hari igihe bageraga bakavuga ati abavoka batange contribution zabo. Nigeze no gutanga contribution gukomeza kubaka, ariko iriya maki yagiyemo igatuma umugore we arambirwa ko adafite akazi n'abana be. Byamuviriyemo icyo ari cyo gusa. Aba wa mugabo bavuze utari umugabo wiwe mu rugo, ahubwo aba umugabo w'abantu benshi. Mureke no kuvuga na kominote y'abanyarwanda, nuko yavugaga akavugana na Kongo yose, akavuga ati gutunganya mwatunganya buke. Yanditse ibintu byinshi. Uyu mugabo yarazwe icyo gihe yavuye i Lubumbashi, yizo umwaka umwe wa histoire, ariko amateka yarazi, a inspiré des docteurs. Je suis sûr. Iyo ni témoignage yatanzwe na Kiyoso Adela ejo bundi, atanga témoignage avuga ko abantu barimo bakora byinshi biyesipira ku bintu byabo, mbese birimo amateka na nyamuco bw'ingaruka abantu kuvuga ibintu za conference de Berlin, akavuga ngo yahereye ngo yatangiye ari kuwa kabiri, irangiye ari kuwa gatatu, mbese ibintu avec précision. Ibintu byose byabaye navuga muri region twabayemo
yabikoreye ubushakashatsi ukagira ngo hari none azanabyerekwa kwa kundi bavuga ngo kwekwa. Ni ukuri uyu mugabo yari un philosophe, yari umuhistorien, yari umunyapolitike, yari agiye ari mu rwego noneho turabona ntabwo yabonye akazi, abangize akazi batarimo batenda kugeramo. Hari umuntu wavuze ngo muri murebe ukuntu angana, ntabwo ari ukubukuru angana. Bukuru ari muri Amerika, Bukuru ari muri Australia, muri Buraya n'ahandi hose. Nuko nibwo buzima bwiwe. Yarahite philosophe, yabaye indécrivé, iyo muza kumufinansa aba yaranditse ibitabo byinshi. Plusieurs fois il s'est invité pour le problème des moyens. Sinon il aurait abaranditse byinshi cyane. Kuko ni cyo twahisemo, ni Imana yamushoboye gukora. Uwo ni Bukuru njyewe narize. Muri iki gihe yavuganye akarengane kariho, aravuga cyane, abantu benshi ngo bamumenye, ariko yarasanzwe ari umuntu w'umunyabwenge ushobora gukora ibintu abandi bakazabisigara nabi, bikazabagira icyo bibamarije. Rero sinzi reka ndekera ngaho kugira ngo ndeke kubarambira, tuje mu yindi etape yo kubashimira. Ndagira ngo mpere kwihumure, duhumurize umuryango we, madame we n'abana be, mwamuteze inka, muhumure, mukomere, turi kumwe, umuryango uri kumwe namwe, ntacyo muzaba. Mwagize umuntu sinzi ukomeye cyane, ukomeye. Hari uwo mukompare na Gisaro, ngira ngo c'est comparable kandi nawe muramuzi. Rero tubanze tubahumurize, mukomere. Aba bantu bose bateranyijwe no kubakomeza, kandi ni ukuri nanjye nabashimye, mwakomeye. Njye sinanyizi ko arashobora kuvuga, il était mon ami personnel, sinavuga ngo ni njyewe wa mbere, ariko twari dufite ubushuti buvanze n'ubuvandimwe ku buryo twabanaga igihe cyose. Ndagira ngo muhumurike, mukomere. Reka nanone duhumurize umuryango wa Butoto yashagiwe. Nashatse kuvuga ko ari we waba ushobora kuba yarabanye na Bukuru hafi cyane kundeza, kandi birumvikana. Ariko nyuma yawe sinemera ko ari uri muntu wabanye na Bukuru hafi, ariko ugende ukomere nawe kandi uzakomeza abandi. Ibyo bibaho. Reka nshimire abantu bose bari hano, nshimire abantu bageze hariya, nshimire abantu bamuzirikanye bari kure bakamukorera ibirori. Byatugaragarije nyine kuko yari umuntu w'umugabo uturenze twese. Umuntu azagenda akihagarara ubona ko umuriwe, ariko njye namubwira ati uranezeze, ariko we ntabyemere. Kumva bya bindi bavuga ko byo kwicisha bugufi cyane bikabije, akakwita so yarasigaye yita agategeko, nta kundi yahita. Umunsi atanyise muganwa akahita agategeko n'ubu. Ariko kubera iki ndi murumuna wawe, ni kubana gusa nyine bitumye mbaso. Ariko twabonye nawe uruko subi inyuma. Ariko reka nkomeze nshimira abantu bageze hariya bagahumuriza umuryango w'abapasiteri, bavuze ijambo ry'Imana ikagarura imitima y'abantu bagakomera. Nshimire abantu batanze za contribution zabo kugira ngo uyu munsi ugende neza. Bari hanze niba bari kunyumva, umuryango wacu wa Ntwari urabashimiye cyane. Mwagaragaje combien de fois mumuhaye agaciro. Imana mwese ibagirire. Abakontribuye bari hano n'abari hanze, sinabona uko nabisobanura mu magambo ngo numve bivuze neza uko bikwiriye, ariko abagize uruhare bose mu guherekeza mu guhumuriza uyu muryango, ndagira ngo mbashimire bose mu rusange. Kandi ntibagiwe komite yateguye iyi gahunda,
ni abantu bari dinamike cyane bakuriwe na Evariste ngira ngo na Jules perezida wa mutualité namushimire yabanye nabo rwose iyi gahunda ikabirangiye neza kubera umuteguro wabo aba rero sinzi wenda hari abo ndashoboye kuvuga no gushimira ariko bivuye ku mutima gushimira abantu bose bagize uruhare rwo gufasha wo kuza kugera muri uyu muryango kugira ngo batange umuri rero ndagira ngo gahunda yari igenewe umuryango hariyo muzehe Gadi ashoje nanjye bamubwiye ko igihe tumazemo iminsi buri munsi wa 9 tugihagarikiye ahangaha tubashimira kandi tubasabira kugera mu ngo neza tunasaba ko niba ari nta kindi tubavuga pasiteri w'umusenga kugira ngo muzehe Joseph wadusabye uyu umwana wacu ubona ari ngombwa kuri ubwo rero nanone ijambo ryawe riratubwira ngo ni wese w'imfubyi kandi akaba n'umugabo w'abapfakazi cyo gituma dukwiye kwiringira Imana tukayireba reka tuyiseramye tuyishimira Mana turagushima data uri Imana ikwiye gushimwa uri Imana ikwiye guhimbazwa uri Imana twuburira amaso tubonamo gutabarwa kwacu uri umubyeyi urera ugaheka ukaba umwungeri uragira ugacyura uyu mwanya muri iki cyicaro twicaye aha turiko turatekereza hejuru y'uyu muvandimwe wahamagaye akakwitaba yaruhukiye imbere yawe ijambo ryawe riratubwira ngo abakiranutsi n'abanyabuntu baza bakurwaho ngo abantu ntibabimenye kuko baba bakijwe ibyago byenda kuza baragenda bakiruhukira ku mariri yaba amahoro bararuhutse ari mu iruhukiro ry'abera aho niho haruhukiye ariko yasize umuryango yasize umuryango wiwe ni wewe tusaba waravuze wenyine ngo ni wowe se w'imfubyi ukaba n'umugabo w'abapfakazi ube mu rugo rwabo urugaragaremo Mana ubarinde ubashyire mu maboko yawe urabizi ko umugabo wabo umuryango umukuru wabo witavye wahamagaye urabizi kuko atagukojeje isoni yakwerekanye kuri Imana akuvuga ko Imana aguheje icyubahiro umuryango asize ububemo amaso yawe ahahore amaboko abagirira neza bahore bayabona uyabaramburiye uyabashyizemo Mana waravuze ngo bari mu maboko yawe nta mwanzi uyabakuramo iso wabaguhaye akabagushyiramo araruta byose ubakomereze mu maboko yawe ubabere umujyanama ubabere umugabo w'ubwo rugo n'umubyeyi ubashyire mu maboko yawe rwose hamwe n'abana n'umubyeyi ubagirire neza ubatunge ntibatubirwe komeza utange ihumure mu bantu bose na famiye yose yicaye aha bagira ibyiringiro byo kuzomubona ijambo ryawe riratubwira ngo amarira tuzohozwa nuko tuzobona abo twatandukanye ari bazima umunsi umwe amarira yacu azavaho nukubona abo twatandukanye twese tugeze imbere yawe komeza ubane natwe buri muntu wese amenye kwita ku iherezo rye amenye kuzoruhukira mubera bose aho bicaye niko ijambo ryawe ritubwira umunyabuntu n'umukiranutsi ngo azagenda akaruhuka akicara ku buriri bw'iwe amahoro nibyo nicyo gituma turi gusaba kugira ngo buri muntu umuhe kwita ku iherezo ryiwe kandi arinde ubuzima bwiwe ihumure ridukwiye ukomeze ribane natwe urinde uyu muryango rero ubemo nk'umubyeyi ubemo nk'umurinzi bahore mu maboko yawe ikibi cyose ndikikahegere imigambi mibi ntikahabone babe mu maboko ategerwa n'ikibi cyose komeza ubane natwe twese utwicaze mu bumwe no mu rukundo no mu byiringiro bimwe ibikorewe aha byose ubyemere nk'igitambo cyiza kiguhumurira neza aha ni mu bumwe neherekana ubumwe ni wewe ukwiye kubikomeza abantu tukaba mu bumwe
kuko ujya gusiga abigishwa bawe n'isengesho wasenze imbere ya so waravuze ati data bawampaye ndasaba ngo babe umwe kuko njyewe nawe turi umwe bituma bisi bizera bamenye ko watumwe n'Imana ureke ubumwe bukomere amahoro aganze ubwami bwawe buganze tugusabye tugushimira kubyumva ni mu izina ryawe ngusabye gushima Yesu amen. rwose tubanguke dutange umwanya kubera ko twawutwaye abandi kubera ko habagiye kuhateranira umuryango wa Ntwari urahurira mu rugo niho ubonanira kugira ngo unoze I